Mbahaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana Kigali Hit News. Uyu ni wa mwanya ngenda mbagezaho amakuru agiye atandukanye avuga hirya no hino ku isi. Uyu munsi rero ndashaka ko tugaruka ku byabaye hariya mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahitwa mu Minembwe. Aha ni ahantu hakunzwe, hatuye abaturage benshi b'Abanyamurenge cyangwa se Abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Kuri uyu munsi byakomeye, ni nyuma y'aho mu minsi ishize ngira ngo mwagiye mubona amavideo menshi bishimira ko bafashe Minembwe ndetse bafashe n'ikibuga cy'indege. Ariko kuri uyu munsi iriya mitwe yose n'ubundi iriya isanzwe yari yabakuye hariya yose yongera iragaruka. Ubwo harimo Mayimayi cyangwa se Wazalendo, harimo FARDC n'ubundi n'ibibashyigikiye, Red Tabara y'Abarundi n'indi mitwe myinshi yateye ku bwinshi kuri uyu munsi, baza ari na benshi cyane cyane ku buryo bufatika. Kandi iyi Twirwaneho aba ari abasirikare ntabwo ari benshi, aba ni abasirikare bakeya birwanyeho uko bashoboye kose. Muri iki gicuku, muri uru rukerera, bagerageje birwanaho babasubiza inyuma gato, ni nk'aho babaye bavuze ati reka babe barekeye aha ngaha, ariko ntabwo ari ukuvuga ko babatsinze byarangiye. Byitwezeho iki rero uno munsi? Ni ukuvuga ngo uyu mutwe wa iyi mitwe yose yitwaje intwaro ishaka gukuraho burundu Abanyamurenge. Iyi nta nubwo ari n'intambara, ahubwo iyi ni jenoside iri gukorerwa Abanyamurenge cyangwa se iri gukorerwa Abakongomani batuye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Iyi ni intambara mbibutsa yuko kandi ubwo bari guterwa gutyo na M23 cyangwa se M23 yafashe iyo iri Buvira. Ntabwo iratangaza ko yayifashe, ariko iri mu nzira, iri gukora nayo uko ishoboye. Ikintu cyazafasha cyane cyane aba Banyamurenge batuye mu misozi y'Iminembwe, ngira ngo ni uko M23 ishobora kuba yafata Buvira, kuko niho hari inzira yonyine iriya mitwe yindi iri kuzamuka ijya mu Minembwe icamo. Ariko ubwo M23 niramuka ifashe igafata uriya mujyi wose, izaba ifunze ubwo inzira zose, ndetse Abanyamurenge bazaba safe, bazaba bafite amahoro kuko nta yindi nzira izaba isigaye. N'abari abari hari abari kubatera kuri uno munsi, ni ukuvuga ko bazahita bamanuka bagasubira bagashaka ahandi bajya kwihisha, kuko nta handi hantu haba hasigaye. Iyi mitwe myinshi, izi Wazalendo ndetse n'izi FARDC n'ababa Barundi, bateye nyuma yaho ni nk'aho bashatse M23, kuko irabakubita cyane buri munsi. Bo bashatse noneho nk'uko wavuga ngo bakuremo esheke, bajye kwica abandi bitwa abo bita ngo ni Abanyarwanda kandi ari Abakongomani batuye muri ino misozi ya ruguru n'ahantu mu ishyamba hirya mu misozi biberaho. Ariko nabo izi Mayimayi cyangwa se izi Wazalendo zikaba zitabaha amahoro habe na gato. Ibi bikomeje gutya rero, M23 niramuka ifashe Uvira, uko biri kose na Minembwe iraza kuba iri safe. Ni mu kanya gato ndaje, ntuve hano. Niba rwa mbere ugeze hano, ndagusaba gukora subscribe, sharinga ndetse kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana mu kanya gato.